Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Buhoro mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa 10:05 humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'abapolisi babiri bavaga mu karere ka Muhanga berekeza mu karere ka Ruhango baza gukora impanuka maze bahita bitaba Imana bari basanzwe bakorera mu karere ka Ruhango kuri stasiyo ya polisi iherereye mu murenge wa Ntongwe ahazwiho mu Ikebero bari batwaye moto ya JS ifite plaque ya RF 112L maze baza kugonga ikamyo yari iparitse ku ruhande rw'umuhanda ni ikamyo ifite plaque ya RF 734C. Aba ni bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV batuye muri uyu mudugudu wa Nyarutovu bavuga ko ngo iyi mpanuka ikimara kuba bihutiye kuhagera ariko ngo bakihagera basanze abombi bahise bitaba Imana ko kanya bageze twasanze yindi moto ye bayinjiye muri iyo kamyo ako kanya rwose twageze twasanze bitaba Imana nabyutse numvise moto ikubise kuri iyo modokari noneho mbyuka njya kureba uko iyo moto iki uko ibimeze yego bageze ibyo bageze bwa mbere yego n'abashoferi mu kigingi hanga abo bahungu ko ari babiri bapfuye baguye kuko n'amaraso yatembye ubona ntawegura umutwe kugera ubwo bahamagaye kwa muganga muganga ahageze asanga n'ubundi barangije kugeza kuri bavuga ko ngo iyi kamyo imaze iminsi itatu yarapfiriye muri aka gace ndetse ngo atari abapolisi bonyine bahakora impanuka bitewe n'uko ngo masaha nimugoroba hari n'umunyonzi ngo waje akayigunga nawe ngo akaza kujyana mu bitaro bya Kabgayi ati mukuru wanjye atakoze impanuka hepfo mwireganagwiri akubise imodoka atiri mu muhanda ati none mutwe urabereza itabarugenye nuko byagenze bizatura turahagera dusanga yavuye amaraso menshi cyane aba baturage bakomeza bavuga ko ngo moto za Jason zagakwiye kuba hazakorerwa ubuvugizi kugira ngo zibone amatara abonesha bitewe n'uko ngo iyo bigeze mu masaha nimugoroba usanga izi moto ziba zifite amatara muri kagake ibikunze no guteza impanuka kuba twara moto za Jason banagaragaza ko kandi muri aka gace bari basanzwe bafite amatara yo ku mihanda ariko ngo hashize ibyumweru birenga bitatu aya matara yo ku mihanda yarazimye kubera ngo ikibazo cya transfo yaje gushya amazi ngo ikaza guturika bakifuza ko ngo n'aya matara yo ku mihanda aramutse acanwe byagabanura impanuka zikunze kugaragara muri aka gace kandi amatara ahangaha rwose amaze igihe kinini rwose ataka natwe ubu ni umwijima ni ukugenda n'injoro udafite itoroshi ntabwo ntukoresha umuhanda byabugenewe ariko n'abari abapolisi bavugaga yuko ajesi zira moto zabo zidakunda kugira urumuri niyo mpamvu baje bagongamo mu byifuzo nanone by'aba baturage bavuga ko ngo mu gihe imodoka ifiri mu muhanda wa kaburimbo ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ngo ryagakwiye kuba riri hafi ngo kugira ngo rikumire impanuka ibyo na bamwe mu baturage bemeza ko n'iyi modoka yagize uruhare runini cyane mu gutuma izi mpanuka ziba barifuza ko ngo iyi modoka yakorwa maze igakurwa muri uyu muhanda ngo nawundi ngo bitari ibyo irakomeza kugenda iteza impanuka za buri kanya nese yari iri mu muhanda urabona uruhande rw'iburyo irarufunze ifunze umuhanda uruhande rw'iburyo yarufunze abibumoso barimo barazamuka uruhande rw'iburyo rurafunze burundu nubona ahantu unyura abantu baraza bikubitamo nyine nese bari kuri kwikubitamo kandi nta kintu iteri ifite irimo gucana njye niko nanavuze ni kuki nta kintu iteri ziri inyuma turasaba kugira ngo polisi ahantu haba habereye impanuka nka kuriya umutekano wapfuye umuhanda izajya izihangare paka igihe impanuka ihaviriye mu nzira ihamaze iminsi igera muri ibiri ihafite uruhare kuko nta matara y'inyuma ifite kandi noneho n'akariya kantu bashyize mu muhanda ka triangle kagaragara neza kuko ntabwo kujuje ibyangombwa ngashyigikiye ibintu by'ibibuye kandi buri mu mategeko w'umuhanda nta kindi gikoresho ugomba gushyira kuri triangle ugomba kuyishyira uko yabugenewe bamwe mu bakanishi bari bari gukora iyi modoka bavuga ko ngo ubwo impanuka yabaga bagiye kubona bakabona iyi moto igunze imodoka ngo bari bari gukora ubundi bavaho ngo bikubita muri kaburimbo ibyatumye bahita bahasiga ubuzima nibwo inzego zitandukanye zihutiye kuhagera maze ngo barebye mu byangombwa byabo basangana abapolisi bakoreraga mu karere ka Ruhango aho bakoraga kuri stasiyo ya Ntongwe ahazwiho mu Ikebero shobora kuba habayeho kuba yihutaga kuko nabyumvise rwanya no gupangura vitensi ngo ahagarare biranga bakubisemo yari yayigezeho
baturutse ku motari wiraye namenye ngo sepfu bimeze bite amatano kubata nakana kintu kibazo shobora kuba habayeho kuba yihutaga kuko kuko nabyumvise rwanyu no gupangura tensi ngo hagarare biranga bakubisemo yari yigezeho baturutse ku motari wiraye namenye ngo sepfu bimeze bite amatano kubata nakana kintu kibazo ashiduka yinjiyemo rero umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye nawe yemeza amakuru avuga yuko ngo aba polisi babiri bamaze kwitaba imana bakoze impanuka ngubwo bagongaga ikamyo bari kuri moto maze ngo bagahita bahasiga ubuzima avuga ko ngo kugeza kuri ubu bagikora iperereza kugira ngo bamenye icyateye impanuka muri uru kerera mu karere ka Ruhango bari bisa saa 10 habaye impanuka ya moto yagonze imodoka rero nago na amakosa nayashyira kuri nyiri ikinyabiziga kuko cyari kinaparitse ku ruhande rero ibyo byose nibyo iperereza rishaka kuza kugira ngo rijye kureba turebe uko byagenze amazina y'abapolisi bishwe n'iyi mpanuka ni Peace Mushabe Fredy ndetse na mugenzi we IP Ngabo y'Imana Jean Felix kugeza kuri imirambo y'abanyakwigendera yahise ijyanwa mu bitaro bya Kabgayi Amoni Habimana nawe yahise ajyanwa mu bitaro bya Kabgayi ariko amakuru umunyamakuru wa BTN TV yaje kumenya nuko uyu munyonzi nawe yaje guhabwa transferi imujyana mu bitaro bya Kaminuza biherere mu karere ka Huye abapolisi bishwe n'impanuka Imana ibakire mu bayo iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu kagari ka Buhoro ndi mu ntara y'Amajyepfo yifashije ingero zaho biyirutse kuba inyanza mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda aho abaturage babwiraga abandi ko kugira ikimyumbati ku bishyimbo ubutumye isambana kandi nawe ububaye umufatanya cyangwa kubasambanyi ndetse n'urugero rw'abahanuye ibinyoma by'imperuko mwaka 2002 Alfred Gasana ministri w'umutekano w'imbere mu gihugu yavuze ko imyumvire nk'iyi idakwiriye bityo leta itazihanganira abakangurira abanyarwanda kwigomeka kuri gahunda za leta bakababwira bati iyo ufashe imyumbati n'urugero ukagereka ku bishyimbo ubwo ibyo bishyimbo n'imyumbati biba bisambanye bityo rero baturage turabasaba kutongera guteka ibiryo bigeretse ngo mubigereke kuko usa utumye ibiryo bisambana ubwo n'abasambanye kandi abazabibazwa n'Uwiteka noneho ntibabivuga no mu nsengero barimo gusa bagahera kare kare mu gitondo bigisha urugo kurundi rwose kumufata ukamushyira hano ukamwigisha umubusa ku guhura n'abaturage muri rusange kugira ngo ahinduke ibyo ntabwo byabakirazira kubikora noneho n'abakwirakwiza ibihuha ubona ngira ngo bice igikuba mu baturage kandi n'icyaha gihanwa n'amategeko umunsi w'imperuka wageze ngira ngo abari bakuru hano murabyibuka nko mu mwaka w'2002 ndabyibuka hari abari batanze n'amasaha y'uko isi iri burangire aburi ibiti kugira ngo umunsi w'imperuka nuza ugerere ku bahagaze ku isi abari mu biti bo bagume mu kirere umunsi w'imperuka uri burangire ngira ngo bongere bamanuke basubire ku isi sinzi imyumvire uko ari imeze ariko ababikora bakagwa noneho bakanyuranya n'ibiteganywa n'amategeko barafatwa bagakurikiranwa n'ubutabera bakabiryozwa mu gihe mu kwezi gushize Minisiteri y'Ubuzima yatangiraga igikorwa cyo gukingira abana bari munsi y'imyaka 5 y'amavuko bahabwa urukingo rw'imbasa hari ababyeyi banze ko abana babo bahabwa uru rukingo ibitanagiye kuri hari nabo byagoye gufata urukingo rwa COVID-19 ubwo iki cyorezo cyugarizaga isi abenshi bakaba barashingiraga ku myemerere yabo bavuga ko ibi ngibi bidakwiriye ndetse biri kuzana imperuka umunyamabanga mukuru w'urwego rw'ubugenzacyaha ari Colonel Janot Ruhunga avuga ko abajya bagwa muri iki cyaha bakorerwa dosiye bagashyikirizwa ubushinjacyaha kuko ibyo bakora bigize icyaha cyo gushishikariza abandi kwigomeka kuri gahunda za leta abantu ntabwo bakwitwaza imyemerere ngo bumve ko ari uburenganzira bwabo busesuye kandi bifite ingaruka ku bandi yabivuze neza yatanze ingero ariko no mu gitabo cyacu cy'amategeko hano ikintu bita gushyira undi mu kaga kirahanwa
kintu gita gumura abantu babangisha leta gahunda za leta cyane benshi muri abangaba bagiye bafatwa yanze ko abantu bakingirwa imbasa ubu n'imyemerere n'imyemerere bakingiza abantu imbasa ariko abana ntabwo ari umutungo wawe n'abana b'igihugu bataragira ubushobozi bwo kwifatira icyemezo iyo bafungiranye mu nzu ukanga ko bajya gufata urukingo rw'imbasa tumufata nk'umuntu ushyira abandi mu kaga icyo gihe tumukora gusa bamujya no kwigisha ariko icyo gihe uba ushaka ushyira umuntu mu kaga urakurikirana nibura urubyiruka mu gitondo ukirwa umubwiriza abantu bange gahunda za leta ngo niyo myemerere uba uri mu cyaha cyo gukangurira abantu kwanga kwigomeka kuri gahunda za leta. Icyaha cyo kurwanya ububasha bw'amategeko gihanwa n'ingingo ya 205 y'itegeko rihana ibyaha n'ibihano muri rusange, aho ivuga ko umuntu wese ushishikariza abandi kwigomeka ku byo amategeko ateganya abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7, ariko iyi ngingo ikanateganya ko ibi bihano bishobora kwikuba igihe cyose gushishikariza abandi kwagize ingaruka mbi. Ibarushimwe biwe Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.